wa 16. Reka padiri umunye wacu atangire adusangiza kuri iyo nsanganyamatsiko atwinjizamo neza mu kiganiro. Murakoze. Twahisemo insanganyamatsiko igira iti rubyiruko ijambo rya Kristo nibaturemo risagambe rwose. Ni insanganyamatsiko dusanga mu ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyakorosi umutwe wa 3 umurongo wa 16 nkuko bimaze kurutubwira. Abantu baduteze amatwi bashobora kwibaza bati se kubera iki mwahisemo iyi nsanganyamatsiko. Ibyo byose turaza kugenda tubigarukaho, ariko nta yindi mpamvu ni uko tugiye kugaruka by'umwihariko ku ijambo ry'Imana, cyane cyane tugerekeza ku ishuri ry'urubyiruko ryiga Bibiliya tuzasoza mu minsi iri imbere ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7. Bityo rero tukaba tugiye kuzirikana uburyo urubyiruko n'ijambo ry'Imana, uburyo urubyiruko rurushaho muri iki gihe kumva neza ibyanditswe bitagatifu. N'insanganyamatsiko rero dusanga mu Banyakorosi, Pawulo ni umwe yandikira Abanyakorosi, yanditse mu by'ukuri abakristo bari mu kibazo cy'ubuyobe, aho hazaga inyigisho zibayobya, inyigisho zibatandukanya na Kristo. Pawulo rero ayandika agamije kubafasha kongera kurangamira Kristo, akabafasha kongera kumva yuko Kristo ari we bamizero yabo, Kristo ari we bagomba kureberaho, Kristo ari we bagomba kubonamo byose. Bityo rero n'urubyiruko muri iki gihe tukaba turusaba kugira ngo rutsinde ibyo bibayobya, rutsinde ibibatandukanya na Kristo, maze rurangamire Kristo. Ubuzima bwacu rero ntandi bushingiye ni muri Yesu Kristo, kandi ubwo buzima nanone tukaba turushaho kugira ubuzima bwuzuye turi muri Kiliziya. Ngiyo rero impamvu twahisemo iyi nsanganyamatsiko igira iti rubyiruko ijambo rya Kristo nibaturemo risagambe rwose. Yego, padiri arakoze cyane kudusangiza ku nsanganyamatsiko. Ndumva ko ari insanganyamatsiko igomba kudukeza mu buzima bwacu bwa buri munsi. Uyu munsi rero tugiye kwinjira mu kiganiro dutya, padiri ndagira ngo utangire uduha ishusho yuko urubyiruko ruhagaze muri arikidiyoseze yacu ya Kigali. Murakoze. Muri arikidiyoseze ya Kigali mu ikenera bushya ry'urubyiruko, birumvikana uko yubakitse. Wa mbere wari umwepiskopi, umwepiskopi niwe ubakuriye byose muri diyoseze, ariko hakaba n'ushinzwe by'umwihariko ikenera bushya ry'urubyiruko, akaba ari we njyewe ushinzwe ikenera bushya ry'urubyiruko muri arikidiyoseze ya Kigali. Arikidiyoseze ya Kigali ni arikidiyoseze igizwe n'amaparuwasi 42 kugeza ubu ngubu, ndetse n'uturere tw'ikenurabushyo 5 harimo Masaka, Bugesera, akarere k'ikenurabushyo ka Kicukiro, akarere k'ikenurabushyo ka Saint-Michel, ndetse n'akarere k'ikenurabushyo ka Buriza Bumbogo. Bityo rero mu ikenurabushyo ry'urubyiruko tukaba dukorera mu nkingi eshatu. Iya mbere ni ugusenga, birumvikana urubyiruko rugomba gusenga. Inkingi ya kabiri ni ukwiteza imbere. Urubyiruko ntabwo rusenga gusa, ariko ni n'umuntu wese, ahubwo agomba no kubafasha kurushaho kwiteza imbere. Roho nzima itura mu mubiri muzima, niko tuvuga. Inkingi ya gatatu rero noneho ni ukwidagadura. Urubyiruko rubwiye ngo bahure basenge, akavuga ngo bahure biteze imbere, ariko hakabura ikintu cyo kwidagadura, ahangaho ntabwo mwabyumva kimwe. Niyo mpamvu rero habaho n'indi nkingi ya gatatu yo kwidagadura. Izo nkingi uko ari eshatu rero nizo dukoreramo ikenurabushyo ry'urubyiruko muri arikidiyosezi ya Kigali. Ubu rero nkaba navuga ko kugeza uyu munsi turi mu mpera z'umwaka w'ubutumwa, aho ibikorwa by'umwaka w'ubutumwa birimo bigana ku musozo, ariko imbere tukaba dufite n'ibindi bikorwa by'ingenzi cyane mu ikenurabushyo ry'urubyiruko. Birumvikana mu mpeshyi abarimo za forum zihuza urubyiruko mu turere tw'ikenurabushyo, ndetse na forum y'igihugu, tuninjira kandi muri yubire y'impurirane y'imyaka 2025 jambo yigize umuntu, ndetse n'imyaka 125 inkuru nziza igeze mu Rwanda. Iyo niyo ni ishusho rero y'urubyiruko rwo muri arikidiyosezi ya Kigali. Ni urubyiruko rwinshi rwibumbiye mu miryango ya Gisiyo Gatolika, uri nacyo tubashishikaza cyane, rwibumbiye mu makorali. Urubyiruko kandi ruboneka no mu bikorwa bitandukanye muri Kiliziya. Ndumva hari ibyo niyo shusho dufite iyo. Yego. Padiri arakoze kudusangiza uko urubyiruko ruhagaze, ariko tukiri kuri urubyiruko rugize arikidiyosezi ya Kigali mubereye omoniye, ndagira ngo utugaragarize by'umwihariko ibikorwa byakozwe muri kino gihe turimo turagana umusozo, ariko hari ibikorwa by'ingenzi byagiye bikorwa tuvuye mu bihe bitoroshye bya Covid, nibwo
dusanga aho twasubiye mu buzima busanzwe abantu baragenderana ese imirwano mu paruwasi yo ahagaze gute ibikorwa byakoze byo ni byinshi n'ubwo umuntu yabivuga byose ngo birangize ko mwaka w'ubutumwa utangira mu kwa cyenda iyo rero umuntu ashushanya ibikorwa by'ubutumwa kenshi ahera agenda gukomeza agenda akurikirana birumvikana kwa cumi na kumwe habayemo igikorwa gikomeye cyane igikorwa cyo gusabira abitabye Imana urubyiruko rwose rwitabye Imana ko buri kwezi kwa cumi na kumwe ni ukwezi dusabiraho roho zose z'abitabye Imana by'umwihariko noneho rero mu kwa cumi n'abiri urubyiruko rwa Arikidiyosezi ya Kigali rugira igikorwa cyiza cyane cyo gukora urugendo nyobokamana i Kibeho urugendo nyobokamana rwitabiriwe n'urubyiruko rwinshi cyane rurenga ibihumbi bitanu aho twari kumwe n'umushumba wacu mu kwa mbere ni ukwezi by'umwihariko kwahariwe urubyiruko habayemo ibikorwa bitandukanye muri za nkingi eshatu navuze habayemo umwanya wo gusenga mu mapawasi atandukanye muri zone ndetse no muri Arikidiyosezi hose habayemo umwanya w'amarushanwa atandukanye habayeho imyidagaduro amarushanwa mu myidagaduro cyane cyane mu mbyino ndetse n'ibindi bikorwa byahuzaga urubyiruko muri uko kwezi kwa mbere ari naho rero twashoje ndetse dutangira n'iyo yubire y'impurirane twavuze mu kwezi kwa mbere rero ni ukwezi kuba kurimo ibikorwa byinshi cyane bihuza urubyiruko bityo tukinjira noneho mu gihe cy'igisibo igihe noneho urubyiruko rurushaho gusenga rurushaho guhabwa isakaramentu ya penitensiya ndetse rugakora n'ibikorwa by'urukundo tugahita rero twinjira noneho mu gihe akenshi urubyiruko rukunda kugira icyo twita weekend de jeune aho mu maparuwasi urubyiruko ruhura muri weekend rugasenga rukagira igitambo cy'ukaristiya rukagira umwanya wo gusabana ndetse rukidagadura yaba mu mbyino zitandukanye yaba mu mikino itandukanye ibyo byose rero ni ibikorwa rusange ariko hari n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye bikorwa mu maparuwasi muri Arikidiyosezi ya Kigali dufite umwihariko ko buri kwezi paruwasi bifitemo umunsi w'umwihariko wa misa y'urubyiruko ibyo rero ni ibifasha urubyiruko kurushaho gusenga kurushaho gusabana hagati yabo ndetse no kwidagadura kandi barangamiye kirisitu wese uko yamizero yabo nk'uko insanganyamatsiko muri uyu mwaka ibitubwira ubu rero tukaba twinjiye muri icyo gihe cyo kwitegura forumu izabera muri diyosezi ya Ruhengeri ndetse n'izindi forumu zizaba mu turere tw'icyenda gushya dutandukanye muri Arikidiyosezi ya Kigali ni ibikorwa rero byinshi cyane ntabwo umuntu yabivuga ngo birangize urakoze cyane ndagira ngo urukurikirane amakuru ya buri munsi